kurunji yegere yo mutini aho shaka mibotonziza kuko warutoshe ikibabaje nuko ntazo yigeza ubonamo ahera kwara uvuma kuko ntacyo warumase kweri mutonziza nibyo bikenewe kuko nizo zigaraga zuwa hindutse yewe nawe dukwiriye kweri izo mbuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho kweri imbuto nziza nibyo bikenewe kuko nizo zigaraga zuwa hindutse yewe nawe dukwiriye kweri izo mbuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho. Shusho yo kwera kandari njaja gusa na hova taniye numuti ni warufi tiri wabigusa utajirani mbuto kweri mbuto nziza nibyo bikenewe kuko nizo zigaraga zuwa hindutse yewe nawe dukwiriye kweri izo mbuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho kweri imbuto nziza nibyo bikenewe kuko nizo zigaraga zuwa hindutse yewe nawe dukwiriye kweri izo mbuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho. Shire mubi kurwa aba tuze ngurutse bose batubonemo Yesu ukagiye kuza tuzajyane nawe kweri imbuto nziza nibyo bikenewe kuko nizo zigaraga zuwa hindutse yewe nawe dukwiriye kweri izo mbuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho kweri imbuto nziza nibyo bikenewe kuko nizo zigaraga zuwa hindutse yewe nawe dukwiriye kweri izo mbuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho yewe nawe dukwiriye sambuto nibyo bizaduheshu ubugingo buhoraho yewe nawe dukwiriye kweri sambuto nibyo bizaduheshu.